Cyane danger mwana, njye n'ibyo nahoze nkubwira ndi kukagurisha, we mbwira niba uyafitemo, njye nkaguhe nikomereze. Se wowe kutabanje gutestinga ngo urebe? Urashaka njye mbanze nestinge ndebe. Testing urebe, njye ni make nishakiramo, ntabwo ari ibirenze. Irahamagara munsi. Ibintu byose irabikora. Dore. Ku buryo nazatanga amakuru ku Dore karere. Munavugana murebana gutya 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 gutya, murebana neza. Bavugana n'umuntu umureba se? Ese ahubwo ufite ngo nikomereze, dore nugiye nshaka yo kwirira, dore famille aba ari danger. Shaka yo kwirira. None se? Ubwo se ko waba wizigamye, ubwo se wazagura indi bigenze gute? Ushaka ngaho, ariko ubundi ibyo ni ibintu. Nshakamo make, ndashakamo agatarani, ntabwo njye nakubeshyura. Agatarani? Yes. Reka mbanze ndebe, ndabona sinzi. Ibintu byose irabikora, ibintu byose. Ko ndeba ishobora kuba ifotora ifoto igatakara, ubigina yabika se? Iranayabika Nyereka. cyane. Nyerekaho gatoya yo wafotoye ndebe uko inafotora ubundi. Ahubwo wowe uri kunjyana kure, kandi urumva njye mba ndi muzihuta ahubwo. Oya, ikintu kiriho, oya. Njye numvaga ikintu kiriho cyiza, njye wambwira ati mfite aya ngaya, ubundi bikarangira. Reka mbanze nirire ifoto rero. Banza urya ifoto. Banza urya agafoto, ariko agafoto ni neza, agafoto gafata fresh kabisa, ifotorera imbere n'inyuma. Ifotorera imbere n'inyuma, ariko nta foto mbonye ubu, nturi kumbeshya? Ntabwo njye ntabwo nakubeshya. Ifotoreraga imbere n'inyuma se? Izana mbikwereke. Ariko ubwo kuninza mwana. Oya, ndayaguha. Oya, reka nigendere kuko Wese uragiye none sinagenda utanansezeye se? Ko n'ubundi mbona n'ubundi amafaranga yakunaniye kuyakura. Ngaho nsezera basi, ndajya kuri banki nyagure. Akira nabi. None se? Nta kundi nyine, reka nicomokere, dore n'ubundi biranga. Yewe, ntacyo, tuzagura ubutaha nagurishije inka. Tuzasubiraga izindi minsi. Barashakamo makeya. Abahungu bize iminsi yaranatwibagiwe. Irafotora ifoto igasa. Ayé mi tèmi bá mi. Bandaga akabango dusya ku urusyo rutagira intuzi urusyo. None se sha, nta n'ukumbaza ahantu mvuye? Dore naje ntutubikana kuruta umuntu wirukanka, ahubwo urahita unyakiriza ngo ndaza nkugwa impande nkwituraho nk'iryinyo ry'iningikirane. Iryinyo ry'iningikirane bakubwiye ko ripfa kuza ahantu hatari igihanga. Ushaka nubwo turaguruka nijoro. Jesus is Lord. Ariko se urinda wabwira ngo ndaturagurika ibintu ndi ukukubwira, si ibintu byumvikana. Ayé mi tèmi Ariko rero bá sha, mi. muyizi minsi nimba ari uko mujaga murigira, ese ahubwo nta nubwo nigeze ndakoza aka kantu nakorashe mwizi minsi se? Arakarashe se, urabona ari ikibiriti. Ariko nyine urabona iyo Ayé mi ugiye tèmi akantu bá mi. kukarasa, ntabwo mba mvuze kukarasa bubiriti nyine, waragakanguye wangu. Kari karyamye se? Sha, nagatunguwe. Ayé mi N'ubundi tèmi nuko wabaye bá mi. kuva kera. Ngo warayiguze, wayiguze iki se? Utirwa ukora, wirirwa wicaye nuza ku kadunduguza aha ngaha, uboshye agasozi gateretse hejuru y'imanga mu Akaba kibaya. You know what I need to tell you? Agaki? Agasima. Ugurira kirete ahubwo, yereka mbe Ayé nigende. mi tèmi bá mi. No, kasigaye. Nk'abandi bundusha ibintu wambwa. Uvuze ngo ni nkaho uri urataha bagukamesa. Sawa, urugendo rwiza papa wacu. Agenda bukwirireho. Urakoze cyane. Ayé mi tèmi bá mi. Kiriya kigoryi kirambwira ngo kujya gukora, ngenda akora cyagiye kigakora aricyo, ahubwo ko aricyo nkoreyeho akazi, ahubwo uyu munsi Ayé ngira mi amahoro tèmi menshi uyu mugoroba, bá mi. ahubwo reka njye kuyarya. Ayé mi tèmi Ese bro, ko bá mbona mi. uri kuza wimyoza nk'umwana wapfushije nyina, bimeze gute? Reka undorere umukubitwa n'inkuba sha, muvuna nambi telefone yanjye arayitsindiye. Ubundi nakubwiye uri igihwinini cy'umusore. Jesus Ariko is Lord. ndamutse mufashe namukaraga nkamukaraga nkamutanyagura. Ayé mi tèmi bá mi. Nkamugira nka kaburimbo, imodoka zikajya zimugendera, cyangwa nkamugira sima bakajya bamunyuzaho rakirete. Ayé mi tèmi bá mi. Uzi ko nsindiye n'indangamuntu wanjye? Gusa iki ni igiki? Nta n'icyo nanakimaze.